ikintu nifuza numva gikozwe nakwishima uzansohoka tuzasohoke yani tuzajye kuri date tuzajyeyo kuko impamvu numva cyanshimisha nuko numva uwo munsi naba byanshimisha ko byanyibutsa ukuntu twasohokaga na papa kiriho tukajya ku mazi noneho hari akantu njye nibuka iyo twabaga turi ku mazi ko papa yagufata ngo ujye mu mazi byibura yenda ku nkombe none ukamubwira ngo yashaka papa ngushyiramo amazi. Chris Easy yaramaze iminsi arwariye mu bitaro bya Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali, akaba yitabye Imana mu gitondo cyo kuri wa 13 Kamena 2025. Junior Giti akaba yagize ati yaramaze iminsi arwaye, yewe na nijoro twavuganaga atubwira ko yumva ameze neza mu gitondo ari butahe, ariko dutunguwe n'ukuntu twakiri inkuru yuko yitabye Imana. Sweetheart, this wasn't the time. Nukuri ashyiraho umutima umenetse ndetse n'aka emoji k'umuntu upfukamye bigaragara nk'aciye bugufi. Bivuze ngo Chris Easy ari mu gahinda gakomeye, bo turavuga ariko n'umuryango wose muri rusange.